Abantu baba bambwira ngo barankunda, ubuse ejo ko ari kuri Sevalante hari uzagira icyo anzamarira? Nanjye nzaba mbireba, nzaba ndeba, nzaba ndeba. Chérie, wahageze? Uraho. Umeze gute chérie? Uraho neza. Umunsi mwiza, uko ngukunda none umunsi gwacu gwageze. Ubu ngubu rero ni ukuri, ugu munsi ndagushimisha, ngufitiye n'impano. Cyari ahubwo mbe nkubwira ukuntu bimeze. Yego. Wabuze? Ntabwo nabuze. Urabona imyaka tumaze dukundanaga, wagize tukabishyira mu bikorwa, wenda tukareba ukuntu twabana. Nta kibazo rwose. None se ubu ngubu Valante hajya ubundi hari umunsi w'abakundana, nitwe tuzaza turahora turabaha akantu, mwe nta kantu mwaduha? Twebwe ntabyo tuba dufite kandi izaba ejo. None se iri joro rero urabona amafaranga ku buryo ejo uzangurira akantu? Oya, nayo nabona. Njye nari nkuzaniye impano kaze nyige, njye ugira ngo njye ndi umuntu w'umukoboyi mwana, ko ngukunda gasi, urabona mureba se? Yewe, ni twiza. Twiza, ni twiza cyane. Ni twiza rwose, urakoze. Rwose nta kibazo. Urakoze. Naho rwose tugomba no kubana. Tuzabana nta kibazo. Alo, wi. Naje, nagiye mu itsinda, ndaje mu kanya ye. Sawa. Ninde mwavuganaga chérie? Ni musaza wanjye. Arakugenzura se? Ni musaza wanjye, hari ibintu agira ngo ampe. Noneho Mwanzaniye. Noneho genda umurebe. Buriya ariko nzanakubona mwana, nkugurire irindazi mwana, nuko nyine ahantu nkoraga abandi n'ibiceri 300 ntabari bagamba. Ye, nta kibazo. Ariko utwo turabo ni twiza, utwo turahenda gute tuvaga hanze. Ni twiza, nzajya mpora nanatureba. Nta kibazo, hoji hoji umurebe. Reka ngende murebe. Nta kibazo. Ye. Saint Valentin uyu munsi bwo ngiye gukora bariya mateka y'abantu, uko byamera kose harashya, haraca uwambaye, mbese ntibisanzwe, imana harashya. Ntabwo nzi ukuntu bigiye kugenda, ni njye ni kompetisiyo, harashaka nze ndebe umukunzi wanjye, ntabwo namureka. Ni amahoro se? Ni amahoro. Happy Valentine Day. Kuri twese. Meze neza, ni amahoro.